imigani igice cya cumi na gatatu umwana ufite ubwenge yemera icyo amwigisha ariko umukobanye yemerara guhanwa umuntu azahazwa ibyiza n'imbuto zituruka mu kanwa ke ariko ubugingo bw'abagambana buzahazwa urugomo ufashe ururimi rwe aba arenze ubugingo bwe ariko ubumbura akanwa ke azarimbuka umutima w'umunyabute urifuza kandi ntacyo ari bubone ariko umutima w'umunyamwete uzahazwa mukiranutse yanga ibinyoma ariko umunyabyaha arigayisha kandi akikoze isoni gukiranuka birinda ugenda atunganye mu nzira ze ariko gukiranirwa bigusha umunyabyaha hariho uwigira umukire kandi ntacyo afite hariho uwigira umukene kandi ari umukire cyane inshungu y'ubugingo bw'umuntu ni ubutunzi bwe ariko umukene ntacyo akangishwa umucyo w'umukiranutsi uranezeza ariko urumuri rw'umunyabyaha ruzazima ubwibone butera intonganya gusa ariko ubwenge bufitwe n'abagirwa inama nziza ubutunzi bw'amahugurwa buzagabanuka ariko urundi ari ibintu avunika azunguka Ubwiringiro burerezwe butera umutima kurwara ariko icyifujwe kibonetse kiba igiti cy'ubugingo uhinyura ijambo aba yizanira kurimbuka ariko uwumvira itegeko azagororerwa kwigisha kw'abanyabwenge ni isoko y'ubugingo gutuma umuntu ava mu mitego y'urupfu kumenya gutunganye gutera igikundiro ariko inzira z’abagambanyi zirarushya umunyamakenga wese akorana ubwenge ariko umupfapfa agaragaza ubupfapfa bwe. intumwa mbi igwa mu kaga ariko intumwa idatenguha itarakugubwa neza uwanga guhanwa bimutera ubukene kandi bikamukoza isoni ariko uwemera gucyawa azakozwa ibyifuzwa iyo bibonetse binezeza umutima ariko abapfu bo ni ikizera ku bo kureka ibibi ugendana n'abanyabwenge azaba umunyabwenge na we ariko mugenzi w'abapfu azabihanirwa ibyago bikurikirana abanyabyaha ariko abakiranutsi bazagororerwa ibyiza umuntu mwiza asiga umwanda uzagera ku buzukuru be kandi ubutunzi bw'abanyabyaha bubikiwe abakiranutse imyaka myinshi iva mu mirima y'abakene ariko hari ikinishijwe n'akarengane ariko hari ikeneshejwe n'akarengane urinda umwana inkoni aba mwanzi ariko ukunda umwana we amuhana hakiri kare umukiranutsi umukiranutse araryagahaga ariko inda y'umunyabyaha